ahazwi nko mu gatobwe ku muhanda Huye Kibeho imashini zikora umuhanda zizwi nka kateripurare ebyiri zirimo gutengura umuhanda ku gice cyawo cya ruguru hari kandi n'amakamyo arenga atanu izi mashini zigenda zipakira ibitaka biva kuri uyu muhanda ajya kubimena hateganyijwe umuhanda Huye Kibeho munini ngoma iyo uvuze benshi bumva Kibeho ku butaka butagatifu ahakunze kuganwa n'abantu batandukanye barimo n'abanyamahanga ariko ubu bakaba bahageraga bibagoye cyangwa bibasabye kuzenguruka Rwagasana Firmini atuye mu gice cyaho umuhanda unyura mu karere ka Huye naho Twizera Imana Jean Marie Vianney ni umurezi mu karere ka Nyaruguru bavuga ko uyu muhanda watezaga ibibazo ku bawukoresha birimo kutabona uko bageze umusaruro ku isoko no kubangamira imigenderanire abahinzi bakorera mu iki gishanga ntibabonaga uko bageze umusaruro yabo ku isoko bitewe n'iyi mihanda nkoresha igihe kinini cyane akenshi ndakoresha amarasoro kubera ko igenda yidunda none ugasanga amarasoro arapfuye ugasanga imipinishize vuba gukora uyu muhanda ushyirwamo kaburimbo abatuye akarere ka Nyaruguru babyemereye n'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2013 nyuma y'aho imirimo yo gushyira kaburimbo muri uyu muhanda itangiriye ku mugaragaro aba baturage bavuga ko bigiye koroshya ubuhahirane ndetse bakaba bizeye ko n'ibiciro by'ingendo bizagabanuka kuko bazajya bagenda igihe gito ugereranyije n'icyo bajyaga bakoresha udakoze hari icyo bizatugezaho kinini cyane ko bizorohereza nk'ubuhahirane ingendo ubwo urumva mu buryo buri economic nyabiziga cyangwa kizagira securite mu buryo buri gihe n'igihe igihe kizagabanuka mu byukuri rero no gukora business burya business ni igihe na business yangi izagenda neza umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru habitegeko Francois avuga ko uyu muhanda ugiye guhindura byinshi mu bukungu bw'abaturage n'akarere muri rusange kuko ikorwa ryawo rizatanga akazi ku baturage kandi n'ishoramari rikiyongera muri aka karere ni ikivumbikisho gikomeye cyane cy'ishoramari mu karere kacu ka Nyaruguru ishoramari rigiye kugira impinduka zikomeye cyane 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 mu mujyi wacu wa Kibeho ariko n'abakerarugendo bazaga gusenga murabona ko ari ibintu bigiye kuborohera hari inganda z'ibyayi zari zifite ingorane cyane kugira ngo zigeze umusaruro ku isoko ariko n'abaturage bacu bahinga ibihingwa bitandukanye kugeza ibyo bahinga ku isoko cyari ikibazo cyane cyane mu bihe by'imvura muri rusange rero navuga ko nitije yamvugo y'abajene b'ikigiye uyu muhanda ugiye gukora umuti umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ibikorwa remezo wihanganye Jean Dodier avuga ko kuba uyu muhanda wari waratinze gutangira gukorwa byatewe n'uko hari amwe mu mafaranga yari ataraboneka kandi ko byari ngombwa kwishyura abaturage bafite ibikorwa hafi y'uyu muhanda amafaranga y'ingurane kubona amafaranga nk'ayo cyarimwe ugomba kuyakorera ukayatanga kandi abari ideni akenshi igihugu gifata riba rigomba kugaragaza ko hari ubushobozi bwo kuryishyura munyako wa Perezida Republika yarawemeye byatinze kugira ngo ugeho ariko ukize ubu ngubu noneho nuko utangiye kandi twizera ko mu gihe cy'imyaka mike ya 2 n'igice uzaba warangiye kandi umeze neza umuhanda Huye Kibeho munini ngoma umungana na kilometero 66 ukaba uzuzura utwaye miliyari 70 z'amafaranga y'u Rwanda mu mezi agera kuri 30 Jean Pierre Ndagijimana televiziyo Rwanda mu karere ka Nyaruguru